Turahimbaza Mutagatifu Yozefu urugero rw'abakozi. Turahimbaza Mutagatifu Yeremiya. Yeremiya ni wa muhanuzi wo mu isezerano rya kera. Yavutse muri 650 mbere ya Yesu Kristu. Yaguye mu Misiri yishwe n'abaturage kubera kurwanira ishyaka uhoraho. Yari yarahahungiye Abayahudi. Mutagatifu Epifani yanditse ko Abakristu bakundaga kujya gusengera aho bavugaga ko yahambwe. Turahimbaza Mutagatifu Sigismundi, umwami wa Burgonye muri Orleya mu gihugu cy'u Bufaransa. Yaje kujugunywa mu iriba ahitwa Kurumiye, we n'umugore we n'abana be muri 524 babaziza ukwemera kwabo. Muri uyu mwanya tugiye kuvuga ku kwezi kwa Bikira Mariya na Mutagatifu Yozefu urugero rw'abakozi. Muri kumwe na Padiri Valensi twagira mungu. Tutangiye ukwezi kwa Bikira Mariya. Ukwezi kwa gatanu cyangwa Gicurasi kwitwa ukwezi kwa Bikira Mariya. Kwitwa gutyo byatangajwe n'abapadire ba Yezuwiti bahereye ku mashuri yabo yari Roma maze bikwira ku isi hose. Byemejwe ku mugaragaro na nyir'ubutungane Papa Pio wa VII umwaka w'1824. Mu kinyejana cya 13 umwami wa Castille yari yarasabye ko mu ndirimbo zirimbwa mu kwezi kwa gatanu hakoreshwa cyane indirimbo zo kwiyambaza Bikira Mariya. Mu kinyejana gikurikiyeho cya 14 umupadi w'umudominikani yasabye ko muri uko kwezi abantu bajye bashyira ku mashusho ya Bikira Mariya indabyo ngo bigaragaze ko bamutuye ibyifuzo byabo by'umwihariko ku itariki ya mbere Gicurasi. Mu kinyejana cya 16 Mutagatifu Filipo Neri yasabye urubyiruko n'abakiri bato kugaragariza Bikira Mariya ko bamukunda bamwiyambaza kurushaho mu kwezi kwa Gicurasi. Mu kinyejana cya 18 by'umwihariko kwiyambaza Bikira Mariya kwakwijwe hose by'umwihariko bikara mu kinyejana cya 19 ubwo Papa Pio wa 7 yabyemezaga ku mugaragaro ndetse atanga n'indurugesi yazishyitse ku baziyambaza umubyeyi Mariya muri uko kwezi kwa Gicurasi. Ubwo hari ku itariki ya 21 Ugushyingo umwaka w'1815. None se no kubera iki ukwezi kwa Gicurasi bakwise kwezi kwa Bikira Mariya? Benshi bashingira kuri ibintu bibiri. Icya mbere, Abanyaroma mu bihe bya mbere ntibashingiraga cyangwa ngo bashyingirwe mu kwezi kwa gatanu, ko bavuga ngo iyo ushyingiwe icyo gihe ntushobora kubyara, ngo kwari ukwezi kwa roho mbi. Nk'uko n'indi minsi mikuru bayihaye isura ry'ubukristu bayigangahuye, bashatse ko Bikira Mariya ukangaranya amashitani iyambazwa maze akabatsinda urwo rugamba mu kwezi kwa Gicurasi. Indi mpamvu ya kabiri ni uko bishingiye ku mabonekerwa ya Bikira Mariya i Fatima yibukwa buri tariki ya 13 Gicurasi byatumye begurira uko kwezi Bikira Mariya. Nibwo henshi banashyizeho ko ari bwo abana bagomba kubatizwa no guhazwa ubwa mbere bigaragaza uburumbuke. Tuvuge ku mateka ya Mutagatifu Yozefu urugero rw'abakozi duhimbaza none. Kuva kera kugeza mu mwaka w'1955 twamamazaga umunsi mukuru wa Mutagatifu Yozefu. Papa Pio wa 12 awusimbuza undi munsi mukuru atwibutsa imikorere ya Mutagatifu Yozefu. Uwo munsi yawushyize ku itariki ya mbere Gicurasi buri mwaka. Mutagatifu Yozefu niwe rugero rw'abakozi b'abakristu, we wakoreye Yezu kandi agakorana nawe. Icyo gihe nyir'ubutungane Papa Pio wa 12 yagize ati: "Ndabona ko nta muntu wundi twabona
waruta Yozefu mutagatifu wadurugero nyarwo ngo tunogere Imana. Nta wundi witangiye umurimo atinuba uko ivanjili bidusaba, we wabaye umurezi wa Yesu, we wasangiye nawe ubuzima bwa buri munsi, basangira akabisi n'agahiye, basangira umurimo. Ubu munsi abakozi bose bamaze kumva ko kamaro kabo gatangiye kujya kagaragara. Kiza Gatulika yumvise ko ikwiye kandi ngomba kubigisha imyifatire yabo kugira ngo babe abakristu bwose. Muri uwo murimo ukomeye yibuka mutagatifu Yozefu wabaye umukozi nyakuri ngo arinde abakozi bose. Uyu mugabo w'intungane kandi witonda atwereka mbere na mbere ko tugomba gukora byose tubikorera Imana, tukabikora mu gushaka kwayo, bityo imirimo yacu ikadufasha gusingiza Imana. Yozefu kandi anatwibutsa ko nta murimo n'umwe ukwiye kwitwa ko usuzuguritse, kuko umurimo yakoze watumye umwana w'Imana abona ikimutunga agakura neza, watumye umugore we Mariya yishimira mu rugo rw'i Nazareti, ndetse nabo babasha kurangiza neza inshingano z'ababyeyi. Kuba Kiliziya kuri uyu munsi idusaba gusingiza Yozefu mutagatifu urugero rw'abakozi, ni n'ubundi buryo natwe bwo kudushishikariza kwibaza ku buryo bwo kwitagatifuriza mu murimo wacu wa buri munsi, ndetse tukawukora nk'abagaragu beza bazabihemberwa n'Imana ubwayo. Ntihakwiye kubaho abakozi b'abakristu bakorera ijisho cyangwa baharanira inyungu zidaciye mu mucyo. Ibyo Yozefu urugero rw'abakozi ntiyabidutoje. Umurage mutagatifu Benedigito yahaye abamonaki be dukwiye kugira uwacu: senga maze ukore. Yozefu yakoraga umurimo we neza kuko yari yakomeje kubaha Imana, yumva cyane icyo imubwira. Natwe igihe cyose tugiye kwinjira mu mirimo yacu, ni byiza kwiragiza Imana, kwiragiza imirimo yacu bikorwe mu buryo buyihesha ikuzo, maze ubwo buriganya n'ubucabiranya, indonke mu kazi, ruswa, amatiku, nzangano n'ibindi nk'ibyo byoye kurangwa mu mirimo ikorwa n'abamenye Imana. Yozefu mutagatifu uretse ukwemera kwe kwahebuje, yari umukozi mu mibereho ye yose, yari yimirije imbere gukomeza gutunga Nyagasani waremye byose kandi waduhaye ibyo dukoresha byose. Muzi ko icyaha cy'ababyeyi bacu ba mbere cyaduteye ibyago byinshi. Kuva ubwo nta muntu n'umwe ugira icyo yikorera nk'uye kutumva umunaniro. Icyo cyaha cyaduteye umubabaro ndishobora kuya kukundi. Mutagatifu Yozefu yumvise uwo murage. Bavandimwe nshuti z'Imana, uyu munsi urabiwe koko umunsi wo kwiyambaza mutagatifu Yozefu, kugira ngo twese mu murimo dukora aho turi hose Yozefu atubere urugero, kugira ngo mu murimo wacu wose twoye kukora nk'igihano, ahubwo nk'umurimo uduhesha agaciro n'icyubahiro. Yozefu mutagatifu, we wafatanyije na Nyirigira gukora ku isi, we wabanye na Yezu, we waruhanye nawe, we waducunguje umurimo n'ububabare bwabo, muri iki gihe tugezemo turakwiyeguriye tugusaba kudufasha kwiyumanganya no gutura ubabare duterwa n'imirimo yacu tugukurikiza. Paro mutagatifu nugira ati: icyo mukoze cyose mujye mugikora mwimazeyo nk'abakoreye Nyagasani, atari ugukorera abantu, muzirikana ko muzahembwa na Nyagasani umurage yageneye abe. Nyagasani Kristu niwe mukorera, ugira nabi wese azayiturwa kandi bose bazagenzezwa kimwe. Ibara wa Paro mutagatifu yandikiye Abanyakorosi, umutwe wa gatatu, umurongo wa 23 kugeza ku murongo wa 25. Ndusabe. Nyagasani Mana yacu, muremye w'ibintu byose, wahaye bene muntu itegeko ryo gukora, gira ibambe maze uduhe gutunganya neza imirimo yose udutegeka, dukurikije urugero rwa mutagatifu Yozefu umurinzi w'abakozi, tuzabona ibihembo wadusezeranije. Kubwa Kristo umwami wacu.
Tangira nifuriza umunsi mwiza abahimbaza abatagatifu Yozefu, Yeremiya na Sigismundi. Umunsi mwiza kuri twese, ko twese turi abakozi. Namwesheje inshuti z'Imana kandi bana ba Maria, ukwezi nuko kwacu. Twiyambaze uyu mubyeyi, nta na rimwe nigeze numva asubiza inyuma amuhungiyeho. Mubyeyi mwiza, ibyo tukubwira ubyumva ubyiteho. Yari Padiri Valence Twagiramungu, wifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku Mana umubyeyi wacu. Mwamikazi wa Kibeho, udusabire.